Nyenyanz, namwe bareyo siporo mukomere cyane, ndabona mumeze neza, muranezerewe. Mbonereho nsuhuze abayobozi b'u Rwanda, ndabona ba ministers, inzego z'umutekano. Icyorezo cya coronavirus cyaje mu gihugu cyacu mu mwaka w'ibihumbi 2019 kugeza n'uyu munsi icyorezo kiracyahari, ntaho kirajya. Ndabwira urubyiruko rumaze iminsi rurenga ku mabwiriza, ntabwo ari byo. Mugume mu ngo zanyu, mufashe ababyeyi banyu, ibintu bisa nk'aho ari mubafashe imirimo mukore. Ariko kubera ko nkunda perezida, naravuze ati reka mwigane ndebe aho bizangeza. Okay, abo banyamakuru ba Young 250 ba Yago, ba Irene, muri hano perezida wacu ni ijisho rito rireberera abanyarwanda aho bari hose. Naje kwifatanya namwe ngo dutangire inzira ituganisha mu matora. Okay, iyo sambu agurishije isambu, nshaka kugira ngo umbwire abantu wayigurishije gute, mu bihe buryo, n'iki wari ushaka Reka nongere ngusuhuze wowe ukunda kandi ukanakurikirana Umukunzi TV, ngiye wumva kandi ugusuhuza. Nitwa Young 250 the Great, mwene Siraki. Ngira ngo reka nkubwire ngo niba waradukunze mu bihe byagiye bitandukanye, ukadukundira impano tugenda tukugaragariza kuri inshuro na none, uri kubibona kuri kamera zacu nk'uko mubibona, twafite umuhungu, niba ari umusore araza kutwibwira, ni umuhungu ufite impano itangaje, tugira ngo tumurikire abanyarwanda. Reka tumuhe ikaze, atangira twibwira. Ngira ngo wowe udukurikirana, niba ubona tutiyabonesha, twagusaba gukora sabone kuri channel yacu. Reka dutangire tumuhe ikaze. Uraho neza? Ndaho neza, nta kibazo. Amakuru ni meza tu. Yego, watangira twibwira. Okay, amazina yanjye nitwa Olivier Kagame, nturuka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru. Uri umunyamusanze? Yego kabisa. Kwa Bansabe? Nsabi bura turaturanye cyane. Kumbe? Cyane kabisa. N'ababijobije? Abo bose ndabazi kuko twarakuranye. Komera cyane? Ndakomeye cyane, nta kibazo. Yego. Ngira ngo Olivier, nkuko bivuze uti nitwa Olivier Kagame. Amazina yako ko ni witwa Olivier Kagame? Amazina yanjye niko nitwa, nayiswe n'ababyeyi. Arankuje, urabona hangeje, nta kibazo. Yego, kandi izina ngo nirikujije? Cyane, umuntu ajya byumva abasaza babivuga. Yego. Ngira ngo Olivier Kagame nabyo ngyongereho, utaza kuvuga ngo uvuze Olivier gusa wawumaye igice. Mba nishe umuti. Wishe umuti kuko iryo zina nararikoreye cyane kugira ngo warihirinze. Narihirinze. Ngira ngo rero nkuko bivuze uti nitwa Olivier Kagame, nanjye nkumenya cyangwa se tuvugana, nakumenye n'ubundi wigana nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Yes. Yego. Ngira ngo kugira ngo abantu babyumve neza ko ntari ko kubeshyira atari bikabyo, shyiramo twumve. Okay, nta kibazo. Kuba mbanze ngushimire kuba waramenye kuri mbese mu gikorwa cyo kwigana perezida. Yego. Koko nibyo, ntago wibeshe. Adukurikiranye, reka bakubitireho kamwe mbacangemo kamwe ntari wasa. Okay. Mbere yuko udushyira ujye kutubwira
donc ubwo nuva ngo wagiye ufata n'imbwirwaruhame yagiye akora yari yayikoreye hehe kugira ngo abantu bamenye hano iyo mbwirwaruhame yavugiwe. Ikiganiro ngiye kuvuga yakivuze mbese ari kubwira urubyiruko ko rukwiye nyine gukora cyane rushaho kwiteza imbere. Nuva ngo ni hamwe yigeze harimo hano hashyiramo ngo young entrepreneurs. Young professionals. Young professionals. Yego twagiye. Okay. Muraho neza mwese. Ndabona mumeze neza, muranezerewe. Mbonereho nsuhuze abayobozi b'u Rwanda, ndabona ba ministers, inzego z'umutekano mwese muri hano. Hanyuma ndashimira abantu bateguye uyu munsi, young professionals cyangwa se n'abandi bantu basanzwe bakora ibyiza. Ibyo byiza bigera ku buzima bw'abanyarwanda bose. Bayobozi, gutanga serivisi ku baturage cyangwa se ku banyarwanda ni ngombwa. Inshingano mufite ntabwo zibaha uburenganzira bwo guhitamo niba uri butange serivisi, intambwe ugenderaho, niba utayitanga ntabwo ari byo. Abayobozi ndabizi babaho batanga serivisi zikwiye kandi ntabwo biba ari byiza. Uwo mucyo twebwe abanyarwanda, twebwe ubwacyo tugendera mu nzira nziza, mu murongo mwiza, mu nzira zikwiye. Hari n'abajya bavuga ngo bamwe ngo bizaza tuzareba. Ntabwo icyo cyakabaye kuba ari igisubizo wagakwiye gutanga. Olivier, ibintu urabyumva neza kabisa. Byagutwaye igihe kingana iki kugira ngo ibi bintu donc bugeze kuri uru rwego? Nkuko ibi bintu byaramvunye cyane kuko urabona nko mbese wenda nko kubyitoza biba ingorane kuko ntago wajya ahantu ngo wenda hari abitoreza mu madushe n'abitoreza ahandi hantu. Wowe witoreza hehe rero? Njyewe ubundi natangiye kubyigana nkiri umwana muto, kubyitoza nkajya ahantu mbese nkajya nko mu kibuga hagati urabona ikibuga cy'umupira kuko urabizi kubera ko ari kinini nta muntu uri kumva nyine ntabwo wasakuza ngo kwigana ikintu ngo ugeze hirya kure nkabyitoza. Hari n'igihe najyaga njya mu masaka ayabahinga nkitoza nkavuga cyangwa mu kimwe ngafata ntuza radiyo volume yose nkayiheza. Noneho ngewe kubera ko ubundi ntabwo wakwigana perezida utari umukomando cyane rwose. Intore yishakira inzira nk'uko ahora. Ntabwo ndi sivire. Abanyarwanda twese se ko dufite amapeti twese ntabwo turaba sivire. Warambwiye ngo uri umudivu ngo wasanga bya bindi uri umujiya kari byo uri kuvuga ngo ufite amapeti. Abajiya byo ni ikindi cyiciro. Buriya abajiya nabo nk'uko uzi abasirikare babaha amaranga n'amapeti n'intuza sirikare bakora iyo amakosa. N'abadiva buriya barabikora. Kuri wowe rero wihiriye peti? Njyewe uri sergeant?
uri yetona uri koporo uri gendero wihiriye peti. Ariko ikibazo mbajije ni nkuko bakubwira ngo ikoreremo, umbwiye ngo ni ipeti ntago nakwirira hasi cyane kuko nakwirira hejuru. Wasanga ndi general kabisa. Ese ubundi wigeze ukunda ibintu byo wigeze ugerageza ibintu byo kujya mu gisirikare? Mu gisirikare narabigerageje. Bigenda gute? Kubera ko wenda urabona umuntu abari namugufa kantu kadogo. Narabigerageje njya ahantu kwiyandikisha hari mu kigo twegeranye cya gisirikare. Ndagenda njyamo, hari abakuriye nyine abafandeto. Yego. Arambwira ati we pe tuje kwiyandikisha mu gisirikare. Arambwira ati nje kwiyandikisha nta kibazo, mu nyandike tu nshaka igisirikare ndagikeneye. Yego. Noneho hari akantu nyine tu wari umugozi bajya bandikaho imyenda. Arambwira ati ushaka umusirikare sha koza hari umugeri. Mbo urabizi tuno dupantaro tw'abasore nyine tw'amacupa. Uducupa. Niko nari nambaye nzamura umugeri. By the way nazamuye umugeri ubenzana ntuza n'aba chakicani bajya bavuga batarahuzamuraho. Nazamuye umugeri nzi ngo ndawugeza ku ijuru. Ariko agapantaro urumva uko kabigenje. Birumvikana. Barasetse. Igisirikare ubu kirase gutyo. Oya barasetse tu baravuga ati nta kibazo wowe. Ukubise umugere rimwe uca imyenda wambaye, imyenda yacu ntiwazayimara. Barambwira ati ntacyo katukwandike, baranyandika. Ubwo buriya bahise banansiba kuko ntabwo nasubiyeyo. Olivier Kagame nabyo mbyongereho. Iyo dusubiye inyuma wavuze yuko wakundaga kujya mu kibuga, ndakeka icyo kigo warakijyagamo harimo abantu. Iyo wajyagamo none abantu babifataga gute? Okay. Uri gusubiramo nyakubaho. Narebaga umunsi batabaga bari kwitoza nyine. Noneho nkajyamo ariko urabyumva iyo bansangagamo. Ntago narekeragaho kuko Imana yampaye ntabwo iteye isoni. Yego. Noneho nakaye kantu cyase nihe mbwirwa ruhame ya nyakubaho Paul Kagame wasubiyemo abantu bakabati cyakoze ibintu urabyumva bikanagwa courage yo gukomeza kumwigana? Cyakoze kara kantu navuze mbere tu. Kara kantu baragakunze. Kuko kaba mbese kari nko kubwira urubyiruko cyane cyane. Baragakunze. Ni nako kantu ubundi nahereyeho, niyo mpamvu ngira ngo nkagenderaho cyane, niko nanabanza. Yego. Ugakurikiza haka uti niko mbanza. Bivuze ngo hari utundi wagiye hari izindi mbwirwa ruhameze wagiye ugerageza gusubiramo. Okay, ubundi hari nk'akantu byabiye twasize bya coronavirus bya igihe yaje. Kiragiye nacyo naramwiganye. Hari akantu yavuze gatoya ngira ngo twanakavugana n'ikibazo ariko. Ni wowe ukavuganye ntako nzi. Yaravuze muraho neza mwese. Uburyo bwiza mukomeje kwirinda icyorezo. Mukaraba intoki n'amazi meza uko bikwiye ndetse n'isabune kugira ngo turusheho kubahiriza amabwiriza. Icyorezo cya coronavirus cyaje mu gihugu cyacu mu mwaka w'2019
kugeza n'uyu munsi icyorezo kiracyahari ntaho kirajya. Ni kuri iyo mpamvu rero nshaka kubwira abanyarwanda muri rusange, icyorezo cya coronavirus ntabwo gusa mukirinze ntabwo kiba gikaze cyane. Ikindi kandi mukomeza kuguma mu ngo zanyu kugira ngo turusheho kubahiriza amabwiriza. Ikindi navuga, ndabwira urubyiruko rumaze iminsi rurenga ku mabwiriza, ntabwo ari byo. Mugume mu ngo zanyu, mufashe ababyeyi banyu ibintu bisa nk'aho ari mubafashe imirimo mukore, ahubwo uyu ni umwanya mwiza, umwanya mufite wo gutekereza, mugakoresha impano zanyu, impano mwifitemo, kugira ngo igihugu cyacu tugiteze imbere. Iyi mbwirwaruhame ijya gutwara igihe kingana iki? Urumva kubera ko hari muri corona, na umwanya twe tufite ni cyagiye cyaguma mu rugo. Ni ukuvuga ngo wowe cyagiye abantu bari mu rugo wahebyaje umusaruro. Yes, thank you. Biza kurangira hajemo donc wisanze ufite impano. Gusa impano ubundi kugira ngo njyewe numvishe nawe ishobora tukumwigana, ndavuga ati rero kankora uburyo nyine mwigana. Ntabwo rero nari nakageze wenda ku iterambere ryo kuvuga ngo ndabona abandi bamwiganura bazi bacita ba Sakufu, noneho nza kubabona. Ndavuga ati rero bambera intuza icyitegererezo. Ndavuga ati nanjye motivation yo kubiga donc ujya gufata umwanzuro kuvuga ngo reka nigane nyakubahwa Perezida wa Repubulika, wayikuye ujya gufata umwanzuro wahereye kuki, washingiye kuki? Nkuko ubizi kera iyo wiga primaire ukiri umwana mutoya nyine utwana tudupe turatuzi, mujya mwita amazina, buri wese akitirira umuntu icyamamara abazi. Hari abayitaga ba Trump, hari ba Obama, yes, abantu nk'abo. Njyewe buriya navutse mu mutwe ari perezida tu. None navutse nyuma navutse we. Wavutse ku ngoma ye. Navutse ku ngoma ye. Birakonekitana, ndabikunda cyane kuko anyine kana kuvuga ngo wavutse mu mutwe harimo perezida niko kabi. Buriya karinamo kanarimo. N'abantu bavuga ko mujya gusa. Gusa byo ntago ndamubona cyane. Simbizi ariko sinzi umunsi nzamubona. Bajya babimbwira. Kuko naba mbatije iryo zina bari babirebye mbere, noneho buriya nari nsa nkawe ikirere kitarankamura. Wakamuwe n'ikirere? Byadanje. None se wakamurwa n'iki ko mu Rwanda buriya mu Rwanda twigiriye amahoro. Twagize amahirwe tutazi kuyoborwa n'umusaza perezida tu. Ariko ayo mahirwe ntabwo abantu bayaha agaciro. Wenda nakabaye mvuze ati nakamuwe n'intuza n'ibindi by'intambara by'imirwano ariko mu Rwanda turaryama tugasinzira, ukarya ugakaraba amazi ku gihe, umuriro ubuhari, nuvuga nta kintu wamushinja pe. Ni ukuvuga ngo ni bya bindi ngo ibanga abanyarwanda tugendana abanyamahanga ryarabayobeye. Cyane turarigendana, gusa ntago nareka kugaya
abantu batabizi buriya urubyiruko cyane cyane kuko bajya barwibandaho cyane bakatubwira ibintu ariko ukabona ntibari kubyumva bamwe kandi buriya umunsi barebye ibindi bihugu uburyo biba bibayeho nk'iby'ibituranyi bakamenya uburyo bataraba basinziye nibwo bazaha agaciro. ngira ngo Olivier hari akavido wigeze gukora mbona uri kwigana umudonke perezida yasuye akarere kamwe ko mu ntara y'amajyaruguru wowe nakubonye wigize umuturage ndetse unigira perezida biriya bintu bigenza gute? Biriya bintu ngewe ubundi wenda dusuppose nigana perezida nicyo namenyekanyeho cyane ntabwo ari ukuvuga ngo ntabwo nashobora kwitigana abandi bantu ntabishobora ariko kubera ko nkunda perezida naravuze ati reka mwigane ndebe aho bizangeza. Noneho ndabivuza abantu donc nge ndabizi ariko hari abantu batabizi sano gerageza use n'uwigana donc n'uwigira umuturage uri kubaza ikibazo unongera unasubiza kuko nge narabibonye ubikora. Okay, kaka video nakoze rero ni umumama wari kubaza ikibazo wenda kurishakisha cyane mu bwonko mbisa amajwi menshi ariko kangerageza. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Aho no muturage ni iki? Ni umuturage. Amazina yanjye nitwa Siperansiya. Nagize ikibazo. Okay, ikibazo wagize ni ikibazo cyo kivuge twumve ko twagikemura. Murakoze Perezida. Ikibazo nagize ni cya YouTube channel. Okay, wagize ikibazo cya YouTube channel. Ibyo bibazo ko numva ariko komeza twumve nta kibazo turareba uburyo twagufasha. Murakoze nafunguje YouTube channel none ubibaza imyaka 20 itarazamuka. Okay, wafunguje YouTube channel imaze imyaka 20. Okay, none se wifuza ko twagufasha iki muri icyo kibazo cyawe? Murakoze nyakubahwa rwose nifuza ko mwamfasha mukambwirira abanyamakuru wenda na yemwe nabigeje kuri bayirene bigeza kuri okay hato utaravuga abantu wabigejejeho reka turebe ko ese abantu uri kuvuga bose ka turebe ko bari hano komeza ubavuge twumve ko batagize. Murakoze nyakubahwa rwose nabigeje kuri bayirene bigeza kuri bayago yemwe no ku Mukunzi TV n'ababihagejeje narebye umunyamakuru witwa Yange 250. Okay, abo banyamakuru ba Yange 250 bayago bayirene muri hano. Okay, ndababona icyo kibazo cyabagezeho cyangwa ntabwo ndagira ngo mumbwire neza niba cyarabagezeho. Cyabagezeho niyo mpamvu yatumye gikemura byagenze bite munsobanurire numve. Akantu kayita umucana niko kabi. Nyine hari abantu ndabizi tu hano mu gihugu cy'u Rwanda hari abakapu benshi bafite amashano bamaze imyaka 20 bataranamenyekana bagifite sub kandi buriya abaturage ukuntu ari abana beza buriya hari umuturage wahabwa umwanya ngo abaze ikibazo agahita yibariza ibyacana. Oya, kubera ko nanjye narabitekereje ndavuga ati kubera ko dufite impano twahawe n'Imana impano
perezida bamubaza buri kibazo cyose ubundi kugira ngo ryamusinzira buri kabazo kose ufite hari umuntu ubishinzwe kugakemura niyo mpamvu hari n'uwavuga n'ikibazo kuko njya mbibona bavuga ibibazo bigiye bitandukanye bita se ukumva birasekeje donc tu ariko kubera ko ubundi ngiye perezida tu ndamwemera cyane ahubwo ikintu nabwira abantu niba ari ribu niba ari icapiro niba ari ibiki bari abantu bandika ibitabo bikagera mu banyeshuri bose hafi nshaka ngo bazashyiremo definition igifaransa cyangwa ntabwo ndabyumva ibyo uri kuvuga okay definition ivuga kuri perezida ubusobanuro bwa nyakubahwa muri iyo definition wenda bazandika ati sibyo perezida wacu ni ijisho rito rireberera abanyarwanda aho bari hose ariko ako kantu ijisho ry'Imana bazabirebe nyine tubaza wenda abandi bari hasi bagiye gutangira amashuri bazabyige kuko se wenda niyo bakongeraho akabo bakayigira ndende ariko ako kantu ijisho ry'Imana rito rireberera abanyarwanda hazajyemo akana ngo bazashyiremo ko ahagarariye Imana mu isi donc mu gihugu cyacu mu gihugu cyacu ndetse no ku isi yahagararira nuko batabizi ariko nabyo byashoboka urabizi abantu ajya afasha abanyamahanga byarabayobeye cyane man uriya musaza ubundi iyo mugezeho ugashyiraho point kuko niba ujya gusenga mu kiliziya uragiye bakwigisha Yezu yakoze ibitangaza yakoze nta na kamwe wabonye ariko wenda ndi umukristo ntago nareka kuvuga ko nanjye mwemera ariko ngiye nemera uwonze uwo nabonye ibyo akora ibyo dukorera uri umugabo wo kubihamya donc ufite ibihamya byerekana yuko nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame donc ni umubyeyi si umubyeyi gusa ni Imana nto yatwifitiye ahubwo nuko twageze mu bihe by'intuza byo kudasenga abantu urari nko mu Buhindi twakamusenze no kuvuga ngo duhane rendezvous ku itariki 15 z'ukwa karindwi twese ni hehe ni ku Gipfunsi Gipfunsi se ahubwo rero hari akantu navuga ngewe bananyemereye ngo mutore cyane kumutora ndabyemerewe ariko gutora amajwi arenze rimwe ngiye nakamutoye mbese amajwi na miliyoni nayamuha kuko nabwiriza nkamutora nkarenza n'ijana ku ijana hari abantu bamwe ujya ubona mbese ugasanga ntabwo ariko sinzi niba hari n'abantu batamutora abo nta bwenge baba bafite kuko niba batamutora nta bwenge baba bafite ahubwo ngiye icyo navuga ni ukugira ngo bakubaka indi gereza yo gufungiramo abo bantu kuko ubapimye mu mutwe ntabwo wasanga hari akaburo kamwe kababuramo cyangwa mbese nta bwenge bagira. Tugera ku musozo, urabizi neza yuko abareyo nibo benshi muri iki gihugu, ibyo n'urucabana. Kari akantu aha umuzehe asuhuza abareyo n'abanyenyanza, reka bari ko dusoreza. Kara yasubije abanyenyanza tu n'amatora hava. Okay, yaravuze ngo muraho neza, ariko sinzi niba abenyuma turi kumvikana. Okay, muraho banyenyanza, namwe bareyo sport, mukomere cyane. Banyacyubahiro muri hano, namwe bayobozi muri hano,
natwe twese turi hano naje kwifatanya namwe ngo dutangire inzira ituganisha mu matora. Ndagira ngo mbashimire uburyo mwaje muri benshi, ntabwo duherukana mungana gutya ariko ni byiza. ibise nuvuga ngo hari ikintu nshaka kukubaza ko numva buri mbwirwaruhame yose uyizi, nango iyo imaze gusohoka nawe ufata numva ngo buri mbwirwaruhame yose avuze uhita uyisubiramo, bigenda bite? Nyine cyangwa uba wicaye impande ya radio, sinzi impande ya radio cyangwa se imbere ya televiziyo ubifata ko bimeze. Wenda ngewe ku giti cyanjye mba numva buri kintu cyose avuze, nimbona ubushobozi tu ntabwo ndabugeraho, ariko buke mfite nshoboye buke mba numva buri kintu cyose avuze nzajya ndara ngishize mu mutwe, niyo nta recording nkazajya nyumva ku buryo azajya avuga ikiganiro nanjye nyuma y'iminsi 2 cyangwa 1 nkagishiraho. Kandi urumva nimbona n'ubushobozi nzajya nigana n'imyenda nabyo byose n'ingendo, kuko urabona nambaye nk'abakapo bandi, wambaye nk'umustar washyizeho mashenete cyane niganye bawushari n'abandi. None ndashaka kumenya iyo ufashe umwanya uvuga ngo ngiye kumwigana, urandika bigenda gute kugira ngo ukurikiranye ijambo kuri ndo ko yabivuze? Kubera ko umubyeyi wacu murabizi afite niwe cyitegererezo, ntabwo mbeshe ufite ubwenge cyane cyane hano mu gihugu. Ibintu abavuga biba binyuze mu murongo mwiza nyine tu mu nzira nziza. Ubwo nanjye nshaka uburyo mbyandika kugira ngo ntazagira nkavuga ibindi wenda ukajya kumuhimbira ibyo atavuze. Wenda mpimye nk'akantu kanjye karata nk'igihugu, urumva nashiramo utwanjye wenda twiza, ariko uhimba utundi two ku ruhande wihimbira ku giti cyawe, ariko ukagendera mu mujyi wa nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Wenda kare k'umuturage ari kubaza ibibazo ntabwo twawe ariko ukoresheje ijwi rye ngahimba utwanjye. Ubishaka ntacyo wambwira nka ntuza sije wenda nka content tu. Reka tuvuge hari umuturage warenganye arashaka gukemura ikibazo cye, arashaka kugikemura n'ijwi rye se cyangwa ngo tujye kujya muri wa mujyo umwe wakoresheje, uragira umuturage ufite ikibazo kiri seriya pana cya kindi cya YouTube channel, noneho muze wa Repubulika atanga umurongo kigomba gukemurwa, cyangwa ukimbaza ntacyo. Abadukukireka nanjye nakunda umuturage, nanjye ngo nigire umuturage, ngendo umuturage. Reka twifate ko ngendo umuturage, dufata akahe karere yagiye gusura? Fata akarere ka Musanze, wareka kuvuga iwanyu se? Nuvuga ngo reka nigire umuturage mu karere ka Musanze. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nitwa Nduwimana Jean Damascene. Gira vuba twumve ko komeza nta kibazo. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nkuko nayo mbivuze, nitwa Nduwimana Jean Damascene, ntuye mu murenge wa Remera, niho naje nturutse mu karere ka Musanze. Wavuye mu karere, wavuye Remera uraza ugera mu mujyi hano Musanze? Yego nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nta kibazo, komeza ntaye. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, naje kugira ikibazo, ngurisha isambu, maze kuyigurisha umuntu. Iyo sambu agurishije isambu, nshaka kugira ngo umbwire abantu wayigurishije gute, mu bihe buryo, n'iki wari ushaka? Yego nyakubahwa Perezida wa Repubulika,
naje kuyigurisha nyigurisha miliyoni 2 ariko umuntu wayiguze twemeranwa yuko azanyishyura mu byiciro 3 icyiciro cya mbere yampaye 500 iki ayandi yarasigaye twemeranya ko azayanyishyura mu byiciro 3 ariko nyakubahwa Perezida wa Repubulika kugeza aka kanya ntabwo aranyishyura hashize imyaka 5 wavuze ko yakwishyuye 500 agusigayemo miliyoni 500. Okay. None se bimaze igihe kingana iki atarakwishyura amafaranga? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika hashize imyaka 5. Imyaka 5 yose bataranyishyura. None se ubwo wari wicaye gusa ntabwo cyangwa wari ufite ndiyo wari wicaye nta bantu wigeze cyo kibazo wakibwiye bande kugira Nyakubahwa Perezida wa Repubulika nahereye ku mudugudu njya mu bunzi njya kuri gitifu w'akagari. Okay, buretse abo bantu bose uvuze ndabizi bari hano si muri aka karere se. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika Okay. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika saho nyine nageze no ku nzego z'umuvunyi nageze kwa meya w'akarere wahozeho. Nibyo ndabyumva ntabwo wicaye ndakureba nkamenya ko wabigejeje kuri benshi. Abo bayobozi avuze ruguru bose muri hano ese okay barahari ndashaka ngo basobanure ikibazo cy'uyu muntu tucyumve none se kubera iki nawe gusa mbona nigire meya ushaka kwigira meya nta kibazo niba ushaka kwigira meya okay noneho reka duhere kuri meya nagira icyo atubwira icyo kibazo cyakugezeho cyangwa ntabwo cyakugezeho. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika nitwa Kabayiza James. Icyo kibazo rwose cyangezeho ariko iki icyo kibazo cyakugezeho cyangwa ntabwo cyakugezeho? Rwose nyakubahwa cyangezeho. Okay, nibyo cyakugezeho. Reka wenda ndeke nirengagiza abandi bantu abo bandi cyagezeho kuko ubari hejuru. Urasobanura uburyo cyakugezeho numve. Rwose nyakubahwa Perezida wa Repubulika nukuri cyangezeho ntabwo wenda ntabwo nabeshira abandi kuko nacyumvizeho rwose. None mu kucyumva kikugezeho wagikozeho iki mbwira icyo wagikozeho mu kucyumva. Rwose nyakubahwa Perezida wa Repubulika murambabarira cyangezeho ariko hari ibintu njya ndeba nkavuga cyakugezeho ngariko ibiki ibyo bintu murumva byumvikana waragikemuye cyangwa ntabwo wamufashije umuntu imyaka arya bavuze imyaka zingahe? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika navuze imyaka 5. Imyaka 5 yose ikibazo urahura umuyobozi uricaye. Nyakubahwa ngira ngo na meya wabanjirije uyu nguyu nawe nari nakimugeje. Ndabyumva ibyo ndabizi cyane kuko uburyo basimburanye ndabizi. Ejo bundi ndabizi cyane wera kwiri ruvuga. None ntabwo afite icyo kuvuga. Meya namubonye ariko humura ikibazo cyawe turaza kureba uko twakigira. Niba hari ikindi ufite wakongeraho watubwira tukumva. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika reka mbashimire kuba mumfashije ikibazo cyanjye twagikemutse. Murakoze. Okay. Udushimiye utarabona ibyawe. Nyakubahwa ubwo nageze imbere yanyu ndabizi neza ko biri bukemuke. Okay, nibyo nanjye ndabizi nzakubera umuntu nzakuberayo nkuko bisanzwe murabizi mwese ntabwo mwese mbafata kimwe Nyakubahwa Perezida wa Repubulika murakoze cyane. Imana izakomeze kubagenda imbere ndetse muzatuyobora imyaka yose. Murakoze cyane Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Okay, nibyo
kuyobora biterwa namwe abanyarwanda muri rusange n'abandi abaturage ni mwebwe mu imbaraga nanjye ngakura. Nyakubahwa nzagutora inshuro nyinshi cyane rwose cyane. Okay, nibyo ku ruhare rwawe uzantora, ariko hari buriya ndabizi hari okay, ariko tuzabitega amaso turebe. Ngira ngo abari badukurikiye mwabyumvise, twari turi kuganira ni Olivier. Mwamwumvise, muramwumva gute? Mujye muri comment mutubwire uko mubyumva. Munatubwe niba mukeneye ko tuzamugarura. Ni umuntu wacu twamaze kubona. Nge ku giti cyanjye namaze gutera vi. Ese ukurikiranye Umukunzi TV urabyumva ute? Wayibonye ute? Akomeza cyangwa ajye mu turimo tw'amaboko? Ngira ngo nk'ibisanzwe nge wumva kandi nge wumva uri no gukurikira, uri no kureba, nitwa Young 250 of course, mwene Sirake. Nk'ibisanzwe ni Umukunzi TV. Nyagasana akomeza kubareba icyoroshye.